Tongeye kubasuhuza bene data, dusangiye urubuga rwa gusenga every day. Tugiye kongera gukomeza ijambo ry'Imana twari tugezeho mu byahishuwe gatanu. Ariko mbere ndabanza gusubiza ikibazo mwene data yatubajije. Yatubajije ku byerekeye Satani uteza ubugumba cyangwa abadayimoni nyine bateza ubugumba. Ndakubwira ko ubugumba butaterwa n'abadayimoni gusa. Abadayimoni bashobora guteza ubugumba, ariko hari n'ubugumba bw'indwara. Ibyo byose rero abanyamasengesho bashobora kubisengera cyangwa ntibabisengere, kuko ntabwo abantu bose bazabyara. Umuntu watewe n'ubugumba n'abadayimoni abantu bamusengera akabyara cyangwa ntabyara. N'ufite indwara y'ubugumba nayo bamusengera Imana ntakinanira akabyara cyangwa ntabyara. Uzi icyo naguhamiriza ni uko abantu bose batazabyara, kuko kutabyara ubugumba ni ingaruka y'icyaha. Adamu ataracumura yari ari mu gihe twita ubuziranenge. Icyo gihe cy'ubuziranenge ntabwo Imana yari yaramuremeye gupfa. Noneho rero amaze gukora icyaha haza ingwiririzi z'ibyago, haza isoni, haza indwara, haza inzara, haza intambara, haza n'urupfu. Nyuma yaho rero abantu babayeho mu ngaruka z'ibyaha. Ubugumba rero kuko ari ingaruka y'icyaha, ntabwo abantu bose bazabyara, ariko Imana ishobora gukora igitangaza ingumba bakayisengera ikabyara. Nawe ubundi ntabwo abari abagore b'ingumba bose babiterwa n'abadayimoni, hari n'abarwayi. Umugore ashobora kuba ingumba kuko umugabo arwaye. Umugore ashobora kuba ingumba kuko uwe ubwe arwaye. Abadayimoni ubwabo bashobora kwigabiza umugore bakamuteza ubugumba. Ariko gusenga kwatuma abadayimoni b'ubugumba bacika bibahunga. Ariko ntabwo abantu bose bazabyara, kandi n'usenga ntabwo yirukana abadayimoni bose, kereke biri mu bushake bw'Imana. Turabashimiye rero, tumenye ko ubugumba bwose atari ubw'abadayimoni nk'uko mwene data yatubajije, ahubwo hari n'ubugumba bw'indwara, wasengera bugakira cyangwa ntibukire. Uko abantu bose batazabyara ni uko abantu bose nyuma y'icyaha batagenewe kurongora. Uko abantu bose batagenewe kurongora ni uko abantu bose batazaba bakire. Hazabaho abatware, hazabaho n'abakene, iyo ni ingaruka y'icyaha. Icyaha cyazanye intambara, icyaha cyazanye ubugumba, icyaha cyazanye inzara, ibibi byose byatugarije kubwo ingaruka y'icyaha. Urakoze rero kuba wabaye icyo kibazo. Mu gihugu haba harimo ingumba nyinshi, ariko ntabwo wazisengera zose ngo zibyare. Mu karere harimo ingumba nyinshi, ntabwo wazisengera zose ngo zibyare. Ariko umwe ashobora gukira kugira ngo kibe ikimenyetso kigumana n'abizera bizera Imana. Yesu Kristo ageze ku kidendeze cyitwa Betesayida, hari abarwayi benshi, hari amabaraza atanu, hari ubwoko bw'abarwayi butandukanye, ibirema, impumyi, ibipfamatwi, bose bari bicaye bategereje ko amazi yihinduriza. Kuko rimwe na rimwe marayika amanukaga mu kidendeze agahinduriza amazi, uwabanza kumanukamo niwe wakiraga indwara ye yari yo yose. Ariko Yesu ahageze amwitegereje amenya ko amaze igihe kirekire arwaye, aramaze ngo mbese urashaka gukira. Umurwayi aramubwira ngo data buja nabuze n'uwanjugunya mu kidendeze cy'amazi y'amazi yihindurije, kiza unantanga kumanuka. Yesu aramubwiye ngo haguruka wikorere uyu bwawe ugende. Ntabwo yari wenyine, bari benshi, abantu buzuye amabaraza atanu. Abandi bategereza ko nabo arababwira ngo bahaguruke bagende, arabihora arigendera. Wa wundi wari urwaye imyaka 38 aragenda arataha yikorera uburiri bwe, ariko hari abari barahamutanze batakize. Na Yesu rero na ubwe ntabwo yakoze icyo kimenyetso cyo gukiza abantu bose ngo batahe. Natwe rero tujye tumenya ko niba hari abarwayi muri hopitale bakakubwira ngo jya gusenga, ushobora gusenga akagira ukira, ariko ntabwo ugenda ugiye gukiza bose. Ariko Imana ifite ubushobozi bwo gukiza bose. Ariko ntabwo ari wo mugambi w'ivugabutumwa, ahubwo ukiza umwe cyangwa babiri
kugira ngo bibe ikimenyetso kigubana n'abizera bashidikanya ko Yesu Kristo ari Imana bizere. Nta kindi, abantu bose ntibazabyara, abantu bose ntibazaba ingumba, ariko abantu bose ntibazarongora, hari ababigenewe, hari n'abafite imihamagaro yabyo, hari abanaziri. Muri ubwo buryo ntabwo abantu bose bagenewe bimwe, ariko ubugumba ni ingaruka y'icyaha. Tugiye kuganira aho twari tugeze mu byahishuwe gatanu. Twaganiriye ku gitabo, mbasobanurira ko igitabo ni imvugo, ko Imana idakeneye igitabo. Imana izi abantu bose, Imana izi amazina yacu twese, ntabwo ikeneye rero kubirebera mu gitabo. Ahubwo ni uko Imana itagaragara. Iyo bashaka kubwira umuntu, bamwegereza ikintu kiri familiye, abasha gushikira vuba. Kandi niyumva igitabo, kuko aricyo cyane kwa amazina, arabyumva vuba. Na nizo mpamvu muri Bibiliya yose bagiye bakoresha imvugo, ariko itari reality, itari ukuri, ahubwo ari sembore kugira ngo irusheho kutwumvisha kurushaho. Iyo bavuga ngo Imana izi amazina y'abera, ntibavugiye abantu bari kubishikira mu buryo buruhije. Ariko iyo bavuze igitabo, kuko natwe tubifite, turabishikira tukabimenya, tukamenya ko amazina ari mu gitabo. Ubwo rero mu Isezerano rya kera, abacamanza 9:8, hari aho bakoresheje ibiti byimikira umwami. Byari ibiti, ariko bihitamo kwimikira umwami. Ntabwo ibiti bivuga, ntabwo ibiti bitekereza, ntabwo ibiti biganira, ariko bihitamo kwicara byimikira umwami. Ntabwo ibiti rero byakwimikira umwami, ahubwo yari imvugo yashaka kuvuga ibindi. Yari parabole ya ansiyete isama mu bacamanza kugira ngo yumvise abantu ibintu biri familiye, biri hafi yabo, babashe kubishikira. Bayita parabole. Ubwo rero bakabyumva vuba, bakabisobanukirwa neza. Muri Petero ya mbere 24, hari aho bavuga ngo abantu bameze nk'ibyatsi, ubwiza bwabo bumeze nk'uburabyo bw'ubwatsi. Ubwatsi buruma, uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka ryose. Kuvuga ngo abantu bameze nk'ubyatsi, ntabwo abantu ari ibyatsi, ahubwo abashaka kumvisa abantu ko abantu barama igihe gito. Muri Zaburi 103, aravuga ngo turi intama zo mu cyanya cy'Uwiteka. Ntabwo abantu ari intama, ahubwo ni ugushaka gusobanurira abantu ko twese turi mu buyobozi bw'Imana, ko dutungwa n'Imana, ariko ntabwo turi intama. Ariko iyo umuntu bivuze ngo turi intama zo mu cyanya cye, bigaragara ko Imana ntituragira, nk'uko intama ziragirwa, ariko ntabwo turi intama. Muje mwumva rero, abantu bavuze igitabo, ntabwo Imana ikeneye igitabo. Natwe iyo bavuga ngo turi intama, ntabwo turi intama, turi abantu. Iyo bavuga ngo turi ibyatsi, tumeze nk'ibyatsi, ntabwo tumeze nk'ibyatsi, turi abantu. Ariko abari ugukurura ibintu biri familiye, byegereye abantu ngo babyumve vuba. Imana yacu idufashe. Tugiye kureba noneho igice cya gatandatu, 1, niho tugeze. Turasoma 1:2 n'uwa 2 gusa. Ibyahishuwe igice cya gatandatu, 1:1-2, twumva uko hatubwira. Haravuga hati, nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso birindwi bifatanije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima bine kivuga ijwi ry'inkuba kiti, ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto ahabwa ikamba. Nuko agenda anesha, kandi ngo ahore anesha. Amena. Imana yacu dusange. Hari ibimenyetso birindwi. Nari nabasobanuriye ko ibimenyetso birindwi, mu kimenyetso cya karindwi ni mwo havamo impandandwi. None impanda ya karindwi ni mwo havamo ibyago birindwi. Ubwo birakurikirana, hari ibimenyetso birindwi, impandandwi n'ibyago birindwi. Ubwo rero umwana w'intama agiye kutwereka noneho, kuko ari we ntara yo mu muryango wa Yuda wabashe kugira ubushobozi bwo gufata kiriya kitabo no kumenya ibimenyetso bigifatanije, atubwira ibyari birimo. Umwana w'intama amenya ikimenyetso cya mbere, havamo ifarashi y'umweru.
ifarashi y'umweru wari yicayeho yari afite umuheto mu ntoke ze. Numva ijwi rivuga ngo agende anesha kandi ahore anesha. Ikamba ni ukunesha. Ni ukuvuga ngo usomye muri Zakariya igice cya mbere umurongo wa munani hatubwira iby'ifarashi y'igaju, ifarashi y'ubugondo, ifarashi y'umweru. Ifarashi y'igaju asobanura intambara, ni ifarashi itugurisha asobanura intambara. Ifarashi y'ubugondo ni inzibacyuho. Ifarashi y'umweru ni amahoro muri Zakariya. Wagera mu byashyuwe 19 umurongo wa 11 haravuga ngo mbona ifarashi y'umweru kandi yicayeho yitwa Gwokwizerwa kandi w'ukuri arwana intambara zikwiye. Bisobanura ngo uriya wari wicaye ku farashi y'umweru mu byashyuwe 19 umurongo wa 11 ni Yesu. Ubwo noneho rero hano hari itandukano ry'iriya farashi yo mu bice 19 n'iriya farashi yo muri Zakariya igice cya mbere umurongo wa 8 kugeza kwa 11 hari itandukaniro, kuko iya mbere yari umweru ariko yicayeho akagira umuheto mu ntoke ze. Ijwi ravuga ngo agende anesha kandi ahore anesha ni ukuvuga ngo kuko ifarashi y'umweru ari amahoro kandi akaba ari Yesu utanga amahoro. Ifarashi y'umweru ikaba ishushanya Kristo, ariko ifarashi y'umweru ikaba ihetse umuntu ufite umuheto mu ntoke ze. Ni Satani wari ushaka kwihindura Kristo, ariko barebye kugira ngo abantu bamusanganire. Ariko areba hejuru ukabona umuheto, bigaragara ko ni ishusho ya Kristo yo kwigana, ariko atari Kristo ahubwo ari Satani. Kuko iyo urebye hejuru ya Kristo hari amahoro, ariko hejuru y'ifarashi y'umweru hari umuheto w'ubwicanyi, ni ukubaho ni Satani. Satani rero ikindi azi gukora icyatumye mu ngo bya Edeni itangiriro 3 umurongo wa 2 bamwita Satani umuriganya, akarusha izindi nyamaswa uburiganya. Iyo nzoka yihanzemo yarushaga izindi uburiganya, ni ukuvuga ngo ni uko azi kwigana akaba azi kwishushanya. Abakorinto ibice 11 ya kabiri ibice 11 umurongo wa 14 n'uwa 15 haravanga ibyo si igitangaza, kuko Satani ubwe nawe yihindura nka marayika w'umucyo. Ntabwo byaba ari igitangaza rero kugira ngo n'abakozi be bihindure nk'abagabo ryo gukiranuka, iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo. Nuba ngo abantu bashobora gukorera Satani, abandi bakorera Yesu, ariko bakagenda basaba. Abakorera Satani bishushanya, akabuga ubushobozi bwo kwishushanya ngo base n'abana b'Imana. Bamwe bakamenyekana kare, abandi bakamenyekana hanyuma, abandi bagahishwa iteka bakazagaragazwa mu rubanza. Kuko abanyabyaha bose ntabwo bafatwa, hari abafatwa hakiri kare bagahanwa, hari n'abadafatwa bakazacirwaho iteka bakazagaragara imbere y'intebe y'imanza. Satani yari azi kwihinduranya, akigira nka marayika w'umucyo, abakoresha nawe akaba ubushobozi bwo kwihindura nk'abagabura ibyo gukiranuka, ariko iherezo ryabo bakazanyura mu rubanza. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi farashi y'umweru yari ibangirije itukura, ubwo ni uburiganya. Uburiganya ni bwo bubanziriza intambara. Satani rero kuko azi kwigana, abanza kumenya ibyo Imana ikorera abantu, nawe akabyigana agakora ibisa nabyo, ariko birama igihe gito. Ndabaha urugero. Imana yatumye Mose ngo naje kuzana ubwoko bwayo mu Egiputa, ariko Mose na Aroni babwiye Imana ngo ni ikimenyetso ki? Bavuga ngo Farawo nabaza ngo ni ikihe kimenyetso kirambwira ko ari Uwiteka wabatumye? Muzajugunye inkoni hasi irahinduka inzoka. Bajugunye hasi irahinduka inzoka, Farawo ako kanya nawe Satani amuremera mu bwo buhanga, ahamagara abakonikoni be n'abacumyi n'abapfumu, bazanye inkoni zabo zose, abaturiye igihugu cya Egiputa bazijugunye hasi iruhande rwa ya nzoka, nazo zihinduka inzoka. Inzoka za Farawo zasaga n'iyo nzoka ya Mose. Abantu bagwa mu rujijo, baravuga ko Satani nawe afite ubwo buhanga agakorera muri Farawo akarema inzoka, Imana nayo ikaba yohereje inzoka. Turabwirwa n'iki gifite imbaraga? Bahera mu rujijo, bamwe batangira kwemera Farawo. Ariko nababwiye ko ibyo Satani yigana birame igihe gito, ariko iby'Imana bihoraho iteka ryose. Niyo diferanse, kuko Satani ni umwicanyi, ni umurimbuzi, ariko Imana itanga ubugingo. Satani rero ntabwo atanga ubugingo. Ibyo Satani rakora bisa n'iby'Imana ikora, byo ntibirama, ni iby'igihe gito.
nanizo mpamvu inzoka ya Mose haise mu gihe gito irazisakuma zose irazimira abantu baravuga bati none inzoka y'Imana turayibonye Satana ari ishushanya akazana imirimo ye haba mu itorero Satana ari ishushanya akazana abavuga butumwa bakoreshwa nawe Imana igahamagara abavuga butumwa kuko ari umuhamagaro Satani bagahamagara yanditswe mu Bakorinto ba kabiri igice cya 11 hari ku murongo wa 4 kugeza kwa 5 Imana ihamagara abashumba Satani nawe agahamagara Imana ihamagara intumwa usomye Abakorinto ba kabiri igice 11 murongo wa 13 Imana nayo igahamagara intumwa Satani ahamagara abahanuzi Imana nayo igahamagara abahanuzi nuvuga ngo abeshejweho no kwigana iby'Imana ikora ariko noneho kuko ari umuriganya akabishobozwa ariko bikaba ari iby'igihe gito iby'Imana bihora iteka ryose ibya Satani bigasa nabyo ariko bikaba iby'igihe gito nizo bamu zasanga Imana yarahamagaraga Eliya na Satani agahamagara abahanuzi ba Bayali Imana igahamagara intumwa na Satani agahamagara intumwa Imana igahamagara abigisha na Satani agahamagara abigisha ariko ijambo ry'Imana ryavuga ngo iherezo ryabo abahamagawe na Satani rizahara n'imirimo yabo nabo kurimbuka nabo gucirwa w'iteka ariko ntibazabura kubaho kuko nta kindi Satani afatisha abantu ni ukwigana agakora ibisa n'iby'Imana atari iby'Imana mu mugambi wo gusenya ni umubisha abeshejweho no kurwanya umurimo w'Imana no kuwusenya ntabwo yabona uko wasenya adakoze ibisa n'iby'Imana ngo abantu babaze kubyakira nanizo mpamvu yishushanya akaba yaraje mu ifarashi y'umweru iriya farashi y'umweru icyatumye ayiza nuko yari azi ko na Yesu azaza agendeye ku farashi y'umweru kugira ngo abantu ntibamubona abumvise ubuhanuzi bw'ukuri bazi ko Yesu azaza agendera ku farashi y'umweru bagire ngo ni Yesu basanganire Satani namara abarasa baturutse hejuru kuko afite umuheto arakwiyegereza akakubanza ibyiza ariko amara kumwegera akakuniga narizo mu kwasi mu Yohana ibice cy'umurongo wa 10 ngo ni umwicanyi ni umujura ni umurimbuzi ntampuwe akugirira ni intare yivuga ashaka ko yaconcomera niyo mirimo akora niyo gusenya iby'Imana ariko akamanza kubiremeye kajya bikabanza gusa nabyo mwirinde rero nzova muri Yohana ya mbere kane hari abavuga ngo bene data ntimwemere imyuka yose ahubwo mwigerageze mureba ko yavuye ku Mana nuko Yohana yari azi ko mu itorero Imana ihamagara na Satani akigana ahamagara baba bahanuzi hari ab'Imana na ba Satani bakorera mu rusengero baba bavuga indiga hari indimi za Satani n'iz'Imana baba abakiza abarwayi hari abakiza abarwayi mu izina rya Satani kandi bagakira nk'uko bivuga mu byakozwe numa 19 murongo wa 11 kugeza murongo wa 17 Imana yakoresheje amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye abantu baramwitegereza baramwizera kugeza ubwo harambika n'ibitambara bivuye ku myenda ye bakabirambika ku barwayi bagakira ariko hari inzere zimwe z'abayuda z'umuyuda witwa Sikewa abahungu barindwi barebaga Pawulo akiza abarwayi nabo bakamwigana bagakiza abarwayi mu izina rya Yesu Kristo wumvise Pawulo avuga yamara gukiza abarwayi bakamwigana ngo turakwirukanye birukana abadayimoni ngo turakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo twumvise Pawulo avuga ntabwo bari bazi Yesu ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo bagigendeye igihe kirekire barabirisha igihe kirekire abadayimoni bahunga biruka ariko igihe kimwe kuko ibya Satani bikora igihe kigufi dayimoni arababa umuntu arimo dayimoni arababa ese ko Yesu muzi na Pawulo nkamumenya mwe muri bantu ijambo ry'Imana rivuga ngo arimo dayimoni arabasimbukira bose uko ari barindwi arabafata muri iyo nzu arababasha arabanesha bose babonye amaze kubambura imyambaro bambaye ubusa bava mu nzu bakomeretse ibyo bimenyekana mu mahanga yose bakorwa n'isoni ntibongera kugerageza ngo ijambo ry'Imana ariko izina ry'Imana rihabwa icubahiro kuko inzererezi zari zimaze gufatwa ariko zari zikoze igihe kirekire nubwo zafashwe abari bayobejwe bari benshi azi kwigana rero nizo mpamvu yishyira mu farashi y'umweru nasobanuraga ifarashi y'umweru ko ari uburiganya noneho rero ni muri farashi y'umweru muzarebe ku mugongo ntabwo yaba ifite umuheto mu ntoki ni Yesu usanganiye cyangwa ni Satani kuko ari amadini nayo yishushanya atabwiriza ijambo ry'Imana ry'ukuri bigahinduka nka ya farashi y'umweru igaragaza Kristo ariko yetse umuheto
ukinjira mika kuniga mwirinde rero kandi mushishoze kugira ngo mugerageze inyuka yose kuko satani numuriganya arihinduranya imani dufashe kandi dusabe Yesu kugira ngo duhe ni ishuri rwarigaragara kugira ngo none yo farashi nugire ngo kuko arumwe ni Kristo aho umenye ko satani nawe hindura kamaraika umuco kandi ari maraika umwijima tubimenye dufata ingamba zo guhangana nawe nitubona afite umuheto tumucahe twiyambaze Kristo kuko turwanira kandi akaba ari intare yaramukandagiye nkuko nabivuze umunsi w'ejo niba satani ari intare yivuga na Yesu ni intare w'umuryango wa Yuda yaratuneshereje arayikandagira tutumbira amaso rero kuri Kristo utumbira amaso kuri Kristo azanesha kuko Yesu yanesheje Imana dusange tuzakomeza ejo mu gitondo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena.